Kamusoni. Karame. Kamuheye. Bahati kandi. Kanakunda bite kandi? Karantuje untesha umutwe. Uje umbabareke ko nshushe ubwonko. Gusa Mukamusoni, aho wahereye kuva mu gitondo ugenda ujiriye ugaruka, ugenda ujiriye ugaruka, wabaye iki kandi? Ngiye gukora amasuku, ariko nandi nkubwira ngo nje mfotora nereke ziraje nyine kuntu hano hameze, ikirere cyaho nukuntu umuntu aje ahakoropa ibintu nk'ibyo byo mu rugo nyine, njya mbyereka ababyeyi twasenganaga. Ako Mukamusoni, ugiye kuba nk'abano bana ba hano koko, baje bakora ibintu byose, ibintu byose bafotora, bafotora ibintu byose. Ugiye kujaja gukorana telefone koko, Mukamusoni? Ese ubundi umushinga wawe wa imperike uri kugira ngo ejo n'ejo bundi niba baje kumpamagara bankene muri appointment bazambure? Bamaze n'appointment ko baguhamagara, bakora nanje bakampamagara. Ubu ngubwo ko ugiye kujaja ubunga na telefone, gusasa telefone, gukoropa telefone, akanakumira pe. Ntabwo telefone yawe uyobewe ko ujikuramo soneri n'umuntu yoguhamagara akakubura. Fone yanjye isigaye bamusonere, Mukamusa. Nagiye kwa Rapishi barabinkoreye, ariko mana twaje unsebye. Rero nawe uzi kuntesha umutwe, ngize kumpamagara ukanyicaza hano. Ubu ngubu ziraje nange kumwerekana ukuntu tuja dutekera hano muri ibi bikoni. Umwereke iki, Mukamusa, yaho ntibateka? Afite amatsiko y'amashiga ya hano tuje dukoresha. Amatsiko y'abadamu we, ewe zoba ndebe. Kandi karongeye rwose ya mudani. Yudani wate, Mukamusa, yudani wate? Kuja wiri gutesha umuntu umutwe. Gusa Mukamuso, kankubaze, usibye ibyo ngibyo ko wigize nabi, ko wigize kinka inkunguzi, ugenda ujiriye ugaruka, ugenda ugaruka, ntazi ico wabaye, kubwirakaje byagenze gute? Umuntu aje arakazwa n'ubusa, urakara nta kintu ubaye. None wabaye iki kandi? Rero jewe umva, naragukunze, ndakubaha, ndakubahisha. Sinkikwita chéri ubu ngubu, kwita sweetie, kwita honey, kwita utuzina tugiye dutandukanye, ariko Byiza se kandi, Mukamuso? I'm tired. Kandi Mukamuso? Ukunda umuntu udashobotse pe. Udashobotse gute kandi, Mukamuso? Karumbabara, simfite ikintu cyo kukubwira. Ko munyagwe abarira, ariko ubu ngubu se aho twahereye umbwira, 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 tugifiyansanya ibintu byose barambwiraga, uyu munsi tumaze kubyara hungu na kobwa, ubu ngubu nibwo ugiye kuja wanga kumbwira, Mukamuso? Ariko ndakubwira utavuze yuko nahindutse nkaba romantique, nimba naratangiye kwita chéri, ubu nkaba ngenda nzamura, nzamura amagrade, amagrade nyazamura, wenda ubona ko nkwitayeho. Akoze Mukamuso, kankubaza, ubu ngubu njyewe tujobona ko nangiye nzamura amagrade? Ubu ngubu iki si igitabo co ndi kuja nsoma? Iwacu nasomaga ibitabo se? Nkuba ngenda nubaka mu mutwe, nubaka ubwenge, ngenda nzamuka, ntera imbere. Karonje, nakubwira I'm tired, you have to find something to do. Mukamuso. Jese mfite ikindi cyo gukora. Mukamuso, don't tell me this topic, ibyo tubireke. Tubireke se bigende gute? Ntidutongane. Akose Mukamuso, kankubaza, tuje urugo rwa Karekezi? Nba ndureba. Tujure urugo rwa Gafishi? Ndabona. Wari wahagera ugasanga na rimwe bari gushwana, ariko wowe duhora dushwana buri mu gitondo, buri nimwe tujora dura dushwana buri munsi, buri munsi, Mukamuso. Utana rimwe twakundana basi n'umunsi wose ngo urangire tutanatonganye na rimwe. Je Karo, we have to finish this topic, kubera yuko reka nkubwire, jewe niba gukora ibyo bintu byose ukaza ukanyitura inyiturano yo kuja wiri ugenda ubungana na ba Gafishi na mana yanje, abagabo mu rusisiro. Twahuriye aha. Jewe burangiye mbwa iyo dushara tukanaturana n'abazungu gusa, nubwo nabo ntazi ngo baye kuzaguhindura ibiki, mugenda muje kunywa imisururu ahantu ntazi. Ni ukuri ko Imana yamahanga ugiye kuzanta muri iyi nzu, ukaja nirwa njyenyine, ari telefone iri kumara irungu gusa, nayo wayibona ukayivugiraho. Akoze ushaka ko nzaja nava naho ngo ngende koko? Ugende se uba uri kuja he? Kwirirwa mwiruka mu misururu abantu b'abagabo? Akoze mukamuso, ntago umuntu aba akeneye kurambura amaguru koko, mukamuso. Ariko Karo. Ubu ngubu koko Gafishi na Karekezi kwari inshuti zanjye twaturukanye iwacu tukazana muri aya mahanga koko, ubu ngubu koko nzagera hano mbiceho tukaje tujana? Sinkubwiye kubica, ariko ni ukuri abagabo musigaye mubwira agakungu, agakungu ntarabona ko nje wenda nkoresha telefone ngahamagara abantu b'iwacu mu Rusizi rwose, nkabereka, nja mbahamagara nkabereka nko mu byumba hose, nkabereka muri saro ukuntu hameze, mu mafiga nyine, mu gikoni dutekera, nja mbereka muri firigo nyine, ibintu byose byo mu nzu nkabyerekana, ariko byose mbikorera kuri telefone. Ariko wowe uragenda ni ukwirirwa mwagiye mu mitobe ibiki. Ni ukuri Karo, sinzi ikintu wanyituye pe. Cyakoze urahinda mukamusoni. Ubu ngubu koko abagore bo mu rusisiro rwose ubu ngubu bazicuma ndaramo, bazi saro yanje. Ese Karo, ni uba utagifite amatsiko yo kureba mu mahanga? Bakoze mukamusoni. Bandi kubereka ibintu biri hano hano. Bajya kwerekana abantu ahantu n'abantu barara koko, mukamusoni. Ese Karo, icyo ni cyo mba nawe ufashe uburiri, haba hari amashuka meza nyine, mba ngomba kubereka uko hano hameze. Urabizi umuntu aje atekereza ikirere bimeze gute nyine, iyo mpamvu ubona nanjye mfite telefone Cyakoze cyane. Kankubwira mukamusoni, nubwo uvuga ngo ndagenda ngo ngira akaguru, ngira agakungu, nanje aho ngo nje nirirwa mpamagara abagabo ba Gakuyu, abantu bose nazizira mbereka ngo inzu, ngo mbereke iki, mukamusoni, noja ngenda pe bikagira inzira tatu dufite. Hakose mukamusoni, ubundi uri kuja kuvuga kugenda ubu ngubu koko, aho twaturutse ho ntabwo twagendaga, mukamusoni? Iyo misuru uri kuvuga ntabwo twashaka kuyinywa, noneho tukarayiraramo tunywa kugeza mu gitondo. Ubu ngubu ndanywa ngataha, ariko iriya twaranywaga tukageza mu gitondo, mukamusoni. Ubu ngubu ntabwo kwishimira iterambere ry'umuntu, inyota izansindire muri iyi nzu, mukamusoni. Ariko se Karo, wabuze iki muri iyi nzu? Nabonye Iyi nzu ntije iburamo amata, iyi nzu ntije iburamo amazi, iyi nzu ntije iburamo ikintu wokena cyose kunywa. Ariko mwoge mwiga kugondoza Imana. Ni ukuri hari ikintu ugeze ubura? No iyo ndi kwereka ba devota bose ibintu biri muri iyi nzu, uzi ko baje bandeba bagatangara, bakavuga ati: "Ahubwo kutabyibuha byagenze gute?" Ko ibintu mba mfite muri iyi nzu barabireba kumikwa. Ariko rero mukamusoni, buriya menya nja mpinduka ntugire nico ureba, nico umenya, ntugire nico wibwira. Mukamusoni, kankubwire kuntu ibintu bihagaze aka kanya. Ibintu by'amazi ubindinde, ibintu by'amata ubindinde. Ego, abakobwa bako. Ibintu by'amajusi ubindinde, mukamusoni, igikoma ubindinde, mukamusoni. Ko numva byose bikuvuye, uzoje ujya gusa. Ubu ngubu njyewe n'Agafishi na Karekezi twafashe umwanzuro, tugiye kuja tunywa amawayini, nidukabye tunywa agasururu. Ubu ngubu igihe nanywereye amata kirahagije, igihe nanywereye amajusi kirahagije, ibikoma narabihaze byose. Ubu ngubu ngiye kuja nywa amawayini, ntuwarebye muri firigo. Jewe ninyasanga muri firigo, si ukukubeshya Karo, ndase tugira ngo ndishimye. Dore akabi gaseko nka keza, ndayafata ndayakujanjira mu mutwe, ubwonko ndabuturika. Nta mugore uje urwara n'umugabo, ariko ahaho sinokwihanganira. Wowe uva ku muhata, Karo. Ntayavaho. Ntayavaho, mukamusore. Umva mukamusore, nagenze ndabona nkuzi unywa amata, nkuzi urabizi no gufiyansanya, akenshi twaragendaga tugahurira mu biraro, tukanywa amata, tukaganira, umva niyo imishinga yacu yose twayipangiye. Ntiwova ku mata, ndabivuze, ndabivuze. Kankubwire mukamusoni, Inzoka yawe kuva uyu umva, munsi, nta nubwo kuva isaha, byokunda. Ikiyoka canje cavuye ku mata, cavuye ku mazi, cavuye ku majusi, cavuye ku bikoma. Ubu ngubu ngiye kuzaja nywa amawayini gusa, nta kindi. Kandi umva mukamusoni, kankubwize ukuri, Karekezi agiye kuja kongera tugende guhaha amawayini sinzi ikiduka yabonye kirimo amawayini, ibicupa biteye neza, bisa neza, by'imituku, bimeze neza. Mukamusoni, ngiye kuja nywa amawayini kandi ntimusakurize. Karo, ntushake kunsembura, ntushake kunsembura muri aya mahanga ngo nyije gusaba umushinga, wongere nsubize aho wankuye. Umbabare kandi tuje gutuma ateza ibibazo. Bagusubiza ntabwo ndarangiye. Nosubiraho nkaja mu rusisiro rw'iwacu, nkamenya ko aho kugira ngo nje muri aya mahanga nyaruhiremo. Ngo uri kugenda wanywaga imisuru ngaceceka nkihangana, akavuga ati nta kundi, nicyo kintu cyo kunywa agomba kurenzaho akajanywa inyuma y'amata n'amazi. Ariko ibintu byo kunywera ngo amawayini aho ngaho, ubwo n'itabi waje winjiye. Mukamusoni. Ibyo wakunda pe. Finish here. Umva, if you finish, if you don't, I tell you, twofatana. Tugiye kuzana ikarita njya kugura amawayini. Karo, ndakubwiza ukuri kw'Imana, njyewe niko ndayukubita, nta soni.